Muje gukurikirana amafaranga nzanye. Oh yeah, so one that I just. You could try to play it, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Sha bisaba kuka kabisa. Mva uko ubikunda ninakoze kubikora kabisa. Urantunguye pe. Usko wavuna umuntu umugongo. Reka umuntu abakomeye. Basi se wanyuzwe? Sha nanyuzwe ariko si umubiri shaho kunyurwa gato yo kwongera bigasubira. Niyo mpamvu mba nashaka ko ukora hano buri munsi. Ujye ugenda uzahashize igihe kinini pe. None se ntari kumwe nawe wansaba amafaranga gute? Nose ni ngombwa ngo uyame turi kumwe ntago wayanyoherereza. Ubundi se kankubaza cya gihe kuki utigeze ugira ngo yanyoherereze ukaba waratingiye kugeza iki gihe kingana gityo? Sha nageze mu rugo nsanga madamu yagiye kuyahahisha biba ngombwa ko nyura kuri banki. Ariko da wakoze merci cyane. Uzi uko nari kwishyura landlord narengejeho iminsi 3 niba atari ine. Yari yagiye nko kuzanyica. Ako wakoze cyane. Ese uri kumva ntabwo remeye. Undemera iki se? Ngiye ntago mba nakugize nakurwanyeho nagukijije umusonga wose ugufite. Sha cyakora wanyije kari agakobwa kimana nkaho kabiranguye. Agakobwa? Disi ndabyumva. Ndumva gahinda umwana w'umukobwa bafite. Kuba abandi niko bimera baragutoteza ukora ibintu bakureba ikijisho bakubwira ngo ukwishyura ibyo wakonsomye. Ni ibintu bisanzwe umuntu abaza. Ubwo se uramushyigikiye? Ubwo se kumpa bigutwaye iki? Erega nje nubwo nguha ni nkaho ndi indaya yawe. Nubwo ntabyigeze ariko buriya mama wanjye ataza kunjugunya. Ubu ngubu nari kuzaba wenda nk'umuntu ukomeye ufitiye igihugu akamaro. Sha sheri sorry kabisa ndumva inkuru yawe ibabaje. It's okay, ntacyo bitwaye. Ariko ndagukunda. Merci. Shaha bahungu barankondaga ntabyo muzi. Ako se mana ko ari keza. Ninde imvura mwiza cyane none ndibakewe waratwikaga. None ubu kera wari umeze gute? Kandi wasanga ratendekaga. Oya vugisha ukuri ntabwo atendekaga. Urumva byabura? Gute? Umwe saa sita undi nimugoroba. None Igeze karashika. Bwana yinkewe. Nari meze nk'abahungu. Nararwanaga byataye kandi nkabanesha. Cyangwa rufite nibaraga ukuntu ngana. Ndi mubi cyane umva. Wasanga nta muntu wanyemejewe. Genda rwana nibarwana. Cyangwa narafite ibaraga nk'umuntu mwahuye. Ndi mubi cyane uzanabirebe. Batiko ko abana ni byiza koko. Shaka kumva muri afirima hagira ga story kweli. Umva haba hari story umva. Naniro ngo wagira kwako ni nguvuga ngo ngugiza gahinda ngurihebye wapi bite. Haba hari benshi abantu benshi mukaganira mugatira story ego ko biba bishyushye. Umva bararyohewe koko. Umva muremuretse gato. Mwumva nta muntu komanje. Uretse gato. Ko wasanga wibeshye. Reka njye kubareba. Okeza kureba. Dash. She looks better in bed.
Wow, embe ni wowe? Amakurusi. Neza. Amakurusi. Neza. Ko nako mazi mwatinze kuza kumfungurira. Umva nembe mu nzu ndugana n'abashiti banjye ntabwo twari tuzi kandi bari gukomanga. So niyo mpamvu natinze. Yego. Abashuti? Wow. Ubwo na Noel arimo rero. Noneho reka ningenze murebe. Ihangane ne kukubwira ibi. Habaye iki? Umva nyine Noel yari yambwiye ninza gufungwa ngasanga ni wowe nyine mubwire ko adahari. What? Eme. It's fine. Umeze neza? Bamuzi icyo ndenza. Sorry nyine. None se bra. Wowe wandusha amakuru wamenya ari iki kiri gutera ibi bintu byose. Ntago mbizi ariko nyine namwige twaganira nkazakubwira. Oya. Ngomba kumubaza ntabwo nabyumva. Oya nyine umva se neseme urumva niba yambwiye ngo nzi nyine ninsanga ariho nkubwire ko adahari urumva n'ujya kumubwira waba uduteranyije. Cyangwa se reka mbishake neza nimbimenya nzaza kukubwira nyine ubyemeye gusanga mu rugo nta kibazo. Okay, sawa nta kibazo. Uzaze vuba rero. Ufite nimero yanjye? Ndayifite. Sawa, ndagutegereje. Nta kibazo. Sawa reka ngende rero. Sawa nzaza vuba kandi wari ukoze. Yarinde? Nyine ntawe ni abantu bakomanga ku gipangu kiriya nyine duturanye. Ko murana se mukinyuza habaye iki? Tuje tugira ngo ni sheri we. Ariko muramurota ko mundeba. Ko igura. Dia. Changa tutuganira. Tugenze. Ni story ndende akanyikubwira mu magambo make. Kera nyiri umukobwa nakoraga muri ruferi. Nyuma haza kuza umusaza hazana n'umwana. Ntabwo ati rwose umwana ni mundere dore nyakora apfuye. Umwana twaramufashe ntangira kumureba. Ko ari umuntu mwiza. Yari umuntu mwiza ariko ntabwo ari ko byakomeje. Byaje kugera aho ngaho. Kubera ukuntu najyaga kubona nkabona ababyeyi bazanye abana, abandi bataye, aho twana dutuye tw'uduhinja, nkabona n'abandi bafite imiryango, n'abandi kubera ko iyo batumvikana baje kurerwa ngaho. Byatumye bimpindura. Narahindutse, ndahinduka nanjye ndabibona. Nahise mpinduka cyane mba undi wundi. Ibihe biranyigisha. Sobanura neza. Rimwe rero uwo musaza waje agasiga uriya mwana we hariya. Yari yaramuhaye imitungo, yaramuhaye ibintu byose kuko abo basize babifite. Umusaza nawe byageze aho ngaho aza gupfa. Ariko noneho wa mwana ndamusigarana n'imitungo. Kugeza kuri uyu munota. Tuwatinyuka.